Mwiriwe neza mwese. Cyangwa mura aho duherukanira ni kera nyirango twiyamamaza dutembera igihugu cyose ako kazi nako karakozwe kagira uruhande uyu munsi rero nuwo kubashimira by'umwihariko gusubiza amaso inyuma na mbere ndetse ya biriya by'umweru bitatu twamaze turimo kwiyamamaza hari byinshi iyo ushubije amaso inyuma bituma nanjye mwashimaga nabashimira ndabashimiye cyane wahoze muvuga reka mbivuge ntaza kubyibagirwa wahoze muvuga kuvuga amakuru y'amateka yacu n'iki ndetse nayo ku rugamba nayo maze nkubwire Faustin Mbundu uvuye hano wari kumwe na Sadat turi mu birunga hari abantu najyaga ntuma kujya kuvugana n'abandi hirya no hino no hanze y'igihugu yari arimo umwe muri bo ni byiza ko abantu nk'abo bamwe baba bakiriho bakahagarara nk'aho ariko inkuru nari ntarageraho nari nabatumye bamaze iminsi hanze aza kuzana n'abandi bantu babiri ngira ngo nabo nari natumanye nawe badusanga mu birunga aho twahe turi akihagera atya bakimara bazamutse umusozi ngira ngo ijoro ryose mu gitondo bamaze kwinjira batya bageze aho twahe turi ngira ngo yabyivugira umwanzi adukubita ibikombora tutarabona abasivili mbura aho mbashyira ndanabimukira mu ndaki yanjye ngo bayinjiremo ariko mbona uko mbabwira nti rero nimusubirayo ibindi mbatuma n'ahandi mbatuma mufite noneho inkuru muzabara muzababwira ibyo mwasanze uriya musanzu tubasaba cyangwa ibikintu kwanza banahavuye batariye kuko nta byo kurya twari dufite nujya kuba ari inkuru rero bari inkuru z'ibikombora bakubiswe bari n'inkuru z'inzara wiriwe ko ntacyo wasanze ntubwo wenda bizatuma abantu ibyo reka tubishyira iruhande ibyo twabishyize iruhande ndabashimira cyane cyane ariko ndetse mu buryo bwo kubashimira ndagira ngo mpere kuri ba masters of ceremony hari natali munyamenda hari avuga y'abagabo mwakoze kutwakira neza no kudutumira ngo tube turi ariko noneho namwe uruhare mwagize n'ubundi ntabwo ari aha gusa mukoreye no mu bindi mwari kumwe nacu reka hari uwavuze
Ndibo hamagara abantu bamwe baze hano ariko hani hatoya ntabwo nabahamagara bose ibyiza nuko harabahavuye nabona ashaka guhamagara ariko ndaza kugira ukundi bigenza ari abahanzi n'abandi bakoze akazi kanini ntabahamagara hano kubera ko hari abandi ashaka guhamagara tukaza kuba benshi ariko ndi bushake kumunyura hano tukabakora mu ntoki tukabashimira buri wese buri umwe muri mwe reka mpere ku muryango wanjye kugira ngo bashoboye kuza hano byafasha muvuga ko tubabera akabando nanjye bambera akabando hari Ange wanje n'umugore we Bertra umugabo we Bertra yes Ian Ivan rero na n'umukuru wundi w'urugo ndabashimira mwese ariko bafite n'inshuti zabo nazo bakorana nazo zikabatera imbaraga bakadutera imbaraga ndavuga abana umuryango Ian, Bertrand, Ange na Ivan ndabashimira uko mbashimira ni nako nshimira izo nshuti zabo muri mwe babana nabo kandi babakomeza ndagira ngo nshimire umuryango wundi wa FPR uri hano hari vice chairman hari secretary general na commissioners ndifuza kumwaza hano commissioners bari he bari hano baze hano baracyari bato kandi mwihute baracyari bato benshi cyangwa natwe katwigire imbere hano ab'imbere hano maybe here tubaha umwanya commissioners ba RPF ndabashimiye cyane icyo mugeze RPF iricyo kubera mwebwe n'ibyo byose mukora mubigeramo uruhare runini ndabashimiye najyaga guhamagara na private sector kuko nayo nshaka kuyishimira byimazeyo ariko nibura twageze ababahagarariye babiri babavugiye ariko namwe aho muri buri umwe wese muri mwe ndabashimiye cyane mworoheje ibintu rwose RPF ntacyo yababuranye na busa babivuze bayivugiye ibyangombwa byose twakoresheje hari amazi abaturage banywaga hari
transport ari biki byose ndabashimiye rwose ari rero abakora akazi karenze byose rimwe na rimwe tujya tunibagirwa no gushimira ariko nabo ntacyo batwaye kuko inshingano bafite ni inshingano bumva bakunda bakora neza ku buryo bwose abo ni ab'umutekano hari igisirikare hari polisi hari inzego za zindi z'umutekano ndabashimiye birasanzwe si igikorwa cy'ejo bundi gusa ibikorwa bihoraho bahoramo bakorera u Rwanda bakorera ndetse n'inshuti z'u Rwanda n'abantu bakitanga abafite imiryango bakayisiga inyuma abandi ndetse bagatakaza ubuzima kubera ibyo bikorwa ariko buri munsi imbaraga niko ziyongera ubushake niko bwiyongera mbese abo turabamenyereye twese ntacyo twababurana ndabashimira cyane ndagira ngo noneho ba bahanzi bakoze porotokoro bakoze bamwe bakora akazi kenshi k'ibanze ka ngombwa ariko batajya bashimirwa uko bigenze nabo ndabashimiye ariko ndagira ngo noneho munyura hano yewe mbisuhurize mbakore mu ntoki akoze cyane asante cyane akoze cyane akoze asante cyane akoze neza bravo cyane makuru akoze murakoze cyane murakoze cyane asante cyane asante cyane murakoze cyane asante murakoze cyane murakoze cyane asante cyane asante asante kabisa asante murakoze cyane murakoze murakoze cyane murakoze asante sana murakoze cyane asante sana asante sana asante sana murakoze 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 cyane asante sana murakoze murakoze cyane murakoze murakoze cyane asante sana murakoze cyane asante sana asante sana abandi bakiza
Aba protocol nabo bari barimo Baracyaza? Mwihute gato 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 gute bora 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 okay all right bat kwihute bihute twihute nakoze cyane santa santi santi I love you so much. Asante sana. Mihute. Yes. Mihute, mihute. Mihute, mihute. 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 Katwibwire ko muze mwese hari muhagarara hano noneho tubirangize ariko ntihaza bose ga asigaye bangahe turamenya umubare reka ndaza kubasanga aho ngaho tu nabone ntabwo twari turi bubiveho ariko naho muri nabo ntashoboye ko mbashimira kubakora mu ntoki mbakoze mu ntoki mumenye ko mbashimiye nk'abandi bose nabo twakoze mu ntoki rero ubushize nababwiye ko igikorwa cy'ingenzi tumazemo hafi ku kwezi ibintu byagenze neza hasigaye ibiri imbere by'umurimo byo gukora ndetse bidushakamo imbaraga nyinshi zirenze izo tumaze gukoresha mu byo turangije ariko sinshidikanya ko nabyo bizashoboka kandi bizoroha
bizora bitewe n'ubushake ni mbaraga nuko mbese urwanda rwacu ga runyuze muri byinshi banyuze mu bibi uribuka babitubwiye Sadati yabitubwiye n'abandi biriya bihora bigaruka mu bitekerezo byacu mu byo dukora byose ko u Rwanda rutasubira mu byo twanyuzemo ariko ibyo byose ndagira ngo nshimire hari n'inshuti zacu ndetse zabanje ari inshuti zigera aho ziba n'abanyarwanda ndabashimira cyane bari hano bamwe abandi ntibashoboye kuza ntibari hano wenda bazagira ikindi gihe baza ndabashimiye izo nshuti z'u Rwanda ndetse zabaye abanyarwanda bitangira u Rwanda nk'uko namwe banyirarwo mu rwitangira ariko iby'u Rwanda n'abanyarwanda ku rwitangira biri mu mateka yacu tumaze kubaka twubakana ndetse n'ubu bikaba bigeze no mu rubyiruko nyine rwahoze ruvugwa Gen Z urubyiruko ruragenda rufata imico y'abakuru babo y'ababyeyi babo mu gukorera igihugu iyo ikaba ari politiki ijyanye na n'ubundi aho duturuka ariko ngeze ahangaha reka noneho mpamagare ese abakuru ba politiki bitwa ya politiki dukorana bari hano bahageze aha nagira ngo byereke ko iyo politiki ya RPF yabaye n'iy'abanyarwanda karibu nagira ngo mbashimire mu izina rya RPF mu izina ry'abanyarwanda ndetse mbashimire ko twafatanyije biriya nyine tuvuga ijana ku ijana ndetse tukaba twarabigezeho buriya 99 n'ibindi bice baba bageze ku ijana ku ijana mpamvu b'ijana ku ijana harimo n'abayoboke b'imitwe ya politiki dukorana nagira ngo rero by'umwihariko mbashimire uko twubaka igihugu rero ni ukuhe ni ukugishyira hamwe unahereye no kuri ariya amateka yagisenye ikakigira ubusa mu gihe kimwe ariko ibyashibutsemo bivuga ko tutari ubusa ni rwo rugendo rurimo rero twebwe ubwacu kumenya ko tutari ubusa n'undi uwo ari we wese akabimenya igihugu icyo ari cyo cyose cyangwa abantu cyangwa bagira inshuti bakagira n'abanzi dufite inshuti rwose iyo rero duhereye ku mbaraga zacu dufatanyije n'inshuti ibyo tugeraho ntibigira uko bingana
ariko mu muco wa RPF ntabwo twirara dukorana neza nabo dushaka gukorana neza n'abashaka ko dukorana neza rwose tukababera inshuti bakabimenya ko iyo batwizeye ntabwo dutenguha ari abanzi nabo turabahendahenda turabinginga tukabingingira kugira ngo tubane dukorane ariko iyo banze bakumva ko bagomba kuba banze nabwo ntabwo twitenguha ntabwo tubatenguha kumenya ko turi abanzi koko nabivuga ngo bivuge no mu cyongereza for friends we are very good friends they should rely on us we won't disappoint we want to disappoint our friends for our adversaries for those who don't wish us well we always extend a hand of cooperation we always show them that we can actually work together but should they choose to keep us as enemies or as our enemies to keep themselves as our enemies and by the way in all those things I'm saying Rwanda Rwandans RPF we never take things for granted even our peace and security we don't take it for granted so for our enemies we always try and show them that we can work together but should they choose to keep us as enemies we also make sure that we don't disappoint in fighting back that is the spirit that's the nature that's the philosophy of RPF and which has become that has become a Rwandan culture and philosophy whether you belong to RPF or to other political groups, I think we have all become one, as I was just talking about these leaders standing here before us, who have joined with RPF, joined hands, and we are building the country in the right direction. So this is our task. This is our pride. This is everything about us and for us as we need it, as we want it. Sinzi rero ko nabashimira ndagira ngo bitabe ijoro ryose ahubwo icyo nakora nyuma yo kubashimira no kubasaba ko
wakwishima. Mwarakoze cyane pe mbisubiremo kandi ukomeze utubere umuco uzatugeza no ku bindi tutarageraho tukifuza kugeraho bityo bikomeze bituviremo imbaraga za buri gihe ariko bikansubire kongera gushimira inshuti z'u Rwanda ndetse zimwe zabaye abanyarwanda ko turi hamwe icyangombwa ni ukubaka no kwiyubaka murakoze cyane njye ntabwo nzi kuririmba nari kubaririmbira ariko murakoze.